Reka nseke mu gifaransa abakunzi ba TV show gubitanye na restaurant ntago nashaka kuyikora ariko reka ibintu tubimensioning tubigire clear nibwo tuba dushyigikira iterambere rya industry yacu kandi muri cadre zose mbonye ahantu mama tijhara kabendera yarakaye ngo bamwise umukecuru ngo umukecuru mbona bigize nk'ibintu bimeze nk'ibitutsi somehow sinibaza impamvu nawe ni umwentertainer tuzi kandi abana bose bafatiraho urugero yababajwe nuko bamwita umukecuru kuba umukecuru reka njyewe hot boy mbimensioning nanabibabwiza ukuri tijhara ni umukecuru Really talk. Numukecuru wo bibabaza bimubabaze nawe ubwe nibimugeraho iyi story na yumva ntibimubabaze nimba yumva ashaka kubaba. Rese arababazwa niki? Afite abana tungana baturuta. Abana baturuta kandi natwe turakecuye turakuzere. Ntago niyumvishe uburyo numva yababajwe nuko bamwise ngo numukecuru. Buri impamvu reka nonona namweru ubutumwa impamvu babivuga uko nuko burahari ibintu hari n'amafoto sometimes ushaka kubupostinga nka yose tubona cyangwa ukayapostinga mbese nyine bakabona uburyo umeze atari ko wagakwiye ko umeze ku myaka bakeka ushobora kuba ufite ndumva icyo nta kibazo iyo ni draw kuba bagukomentinga uri umustari Umukecuru w'umustari talk tubivuge ni ubabarababare utababara n'ababare kandi nta umwanzi sinekereza ko wavuze ko ari umukecuru ari umwanzi hoyaho ufite abana bakuru turababona baturuta byense ko kureba ko umuntu yavuga ngo urashaje kumva ari ikibazo kereka nimba ushaka kuzibera inkumi forever ariko ntabwo bishoboka no Tubaka ibintu twubaka entertainment ziri uburyarya. Je hot boy nta kintu naca ku ruhande navugishije ukuri. Kunzi bae hot TV show ibintu tugomba kujya tubivuga neza muri entertainment. Kora subscribe no to an any show hot papa. Bye bye. Yeah.